nayo mpamvu abantu benshi basigaye bamagara madame vidi sheri wa vidi ibiki n'ibiki ibintu nk'ibyo ngibyo. Turabasuje tubaye ikaze mwese mukomeje gukurikirana ibiganiro bya Yawe TV aho muri hose. Reka ngushimire wowe wakoze subscribe ndetse n'utayikora, uyu niwe mwanya mwiza kugira ngo uyikorere. Hanyuma rero reka ntuze abantu bari mu Rwanda by'umwihariko diaspora bari mu Burundi n'abantu bacu bakunda kudukurikirana cyane. Reka ngushimire wowe wakoze subscribe ndetse nawe utayikora, uyu niwe mwanya mwiza kugira ngo uyikore. Ni Ange nk'ibisanzwe nkuko muri kubona kuri kamera za Yawe TV ndi kumwe n'umukobwa ntaranavuga uwo ari we, amaso se ntaba. Niwe tujye kugana rero mujye kumenya nicyo akora uyu mukobwa. Nkuko muri kubona kuri ushobora kwibaza si umukono wakora ibiki, no mubyirinyi ni umukinnyi wa filme se bimeze bite, numuhanzi. Niwe tujye kugana rero reka nange mu ikazi amakuru. Amakuru ni meza. Bize neza cyane. Uritonda ariko. Nditonda ariko ngaba numusazi mu buzima busanzwe. Kuko nyine umeze ukuntu uritonda umuntu akubonye atakubaza ese waba waragiye mu babikirambere ubivamo. Oya ntabwo nigeze njya mu babikira. Hanyuma rero ujye gutangira wibwira abakunzi ba Yawe TV urinde. Mu buzima busanzwe nitwa Gogo, nkaba ndi umukinnyi wa filme. Nyina mu butumwa bugufi, abantu benshi ni banzi mu butumwa bugufi, bakaba banzi ku izina rya Nicole. Hanyuma watubwiye ko witwa Gogo, dukoreshe Gogo cyangwa dukoreshe iryo wakoresha ryose, iryo ushaka ni irihe? Ukikoresha Gogo uzi kuri abenshi banzi kuri Gogo, ariko hari nawe numva bamamagara Nicole. Ubwo nanjye niryo nanaguhamagara cyangwa abandi bakanyita madame vidi ibintu nk'ibyo. Okuraza no kutubwira impamvu bakwita madamu vidi. Gogo uramutse cyangwa se Nicole ni muntu ki umushyize uramutse wakubajije Nicole mu magambo make ninde, ni uwuhe muntu? Nicole muri iyi minsi ni umuntu uhugiye mu bintu bya filme imyaka sunda yivuga. Nta mukobwa uvuga imyaka ye? Ndi hafi kugera 30 nkaba ndi umufiemere. Izisaha tuvugana sinavuga mana we. Okay, nkaba mfite umukunzi. Abantu bose bafite bashakaga barebye ikiganiro bagahita batangira akavuga ati Ange ndaza kuza kumwandikira umwaka nimero bagira ubutumwa. Oya na butumwa natanga umukunzi kuba mufite. Yego ntabwo nifuza ko twatandukana isaha n'isaha wenda byazahagarara. Muri make umuntu wese ushaka Nicole yasikaribu. Oya nzabaha umunsi. Umunsi nzumva ndi singo nzakubwira. Urateganya kuba singo mbese? Nyine nakubwiye ntabwo mbiteganya, Imana izabindinde ariko umunsi bizaba nzakubwira. Noneho ndi singo ndi ready. Uzajya kuri ya radio numvise bavuga ngo bagahamagara ngo rero ngo mfite ngo imyaka 25 ngo ndashaka ngo umuhungu wize ngo kaminuza ngo reka ntabwo najya iyo ntabwo nabikora biriya cyangwa nawe n'uwo ufite dipasi baguhaye. Oya nge ndirobera nago ndirobera. Waramwiterekeye cyangwa se we yarakwiterekeye? Yaranterese. Wagerageza gukunda umuhungu ukabimubwira wamukunze kandi ukabona wabimubwira cyangwa shaka kugira ngo mfire muri roho nabimubwira cyane? Wageragezwa yimubwira? Hano mu Rwanda ibyo ntabwo tubimenyereye cyane n'umukobwa iyo yabikoze nyine sinzi ukuntu sinzi indi shusho ariko mbona nta kintu bitwaye. By the way, tutaratangiye ikiganiro cyacu nabonye ufite tatuwaje ku kaboko, hano hariho umutima. Niki ni ururabo? Ni umutima no kwibere. Sinzi niba no kwibere ndetse ahandi riri hehe? Umugongo kwitakaho ntabwo rihari. Uratangira utubwira iyo tatuwaje ivuze iki, kwibere ivuze iki, no ku mugongo ivuze iki? Hano ku kuboko urabona nyine hariho imitima ibiri n'akanyoni nayishyizeho kera nyiga. Hari irya ryo gihe nko muri 2012 gutyo. Nyine umuntu nakunze yarambabaje mu rukundo mpita numva yuko nashyiraho tatuwaje irimo inkota, uwo mutima urimo inkota. Uzi ibyo bintu ikintu bisobanura? Bisobanura iki? Warababaye cyane ku buryo nyine numva yuko nabishyira ahantu bigaragara. Se byagenze gute kugira ngo umuntu akubabaze? Ni byo mu buzima bwanjye buri private, ndumva ntabwo ari ngombwa ko mbivugira imbere ya kamera. Ntabwo ari ngombwa. Mwaratandukanye?
twaratandukanye. Ni wowe waguhemukiye. Yego yaramemukiye. Cyangwa maze cyangwa yakoze ubuko hari akantu kari gutrending on social media. Hari umuntu wapostinze mu ex warandika ngo amushimira ariko aramutonganya nyine urumva. Nimijinya nyinshi cyane. Nawe baragishiriwe yaragenze gute? Yaramemukiye mu buzima nyine bwanje bwite. Ha niwe mufitanye umwana. Yego. Ubwo yihakanye umwana. Oya nago yamwihakanye nyine gusa ibintu yankuriye mu buzima bwanjye nago byigeze binshimisha bagufashe ku ngufu cyangwa nene Oya nago yamfashe ku ngufu ariko nyine ibyo yankuriye uko mubyaranye ko maze gutwita nago byanshimishije nara kose umuntu wese ubyumva ahita yumva ko wenda yakwanze yarakwanze yakana n'umwana Oya umwana nago nyine inyuma yaramwihakanye aza kubona yuko ibyo yakoze ari ubugoryi niko nabyita aza kunsaba imbabazi muri njye naramubabariye pe nta n'ikibazo nyifitanye nawe ariko nyine siri mba numva nyine cya gikomere kitazarangira mba numva ko kizahora kigaruka hanyuma si muravugana nta kibazo umwana aza kumureba nta kibazo turavugana nubwo ari hanze y'igihugu ariko iyo bibaye ngombwa akaza mu Rwanda aramureba Okay, iyo ni tati waje ya mbere ya kabiri ntabwo kubasha kwabona neza gerageza udusobanurire hashushanyije iki hano na mazina ariho hariho izina ryanjye ni ry'umwana wanjye umwana yitwa Laika Laika n'umukobwa Laika wow ushobora kumukunda umwana wawe cyane of course ndamukunda cyane hanyuma mu mugongo ho handitse ho gute mu mugongo ni mfiteho igo yego igo ishatse kuvuza abantu kimuzo urabona kera abanyamerika bakundaga gufata iki kino kinyoni cyayigo bakaba ari cyo bajyana ku rugamba rero nanjye numvise yuko ngomba kuba nk'umunyamerika nkumva yuko igo ari izahora indwanirira mu byo nakora byose umfite nakuze numva yuko since inyoni ifite ikisobanuye kuri njyewe kuba ko n'ukuntu nakuze nkunda tatuwaje mitamitamo gushyiraho igo sinari naniwe gushushanya w'indabyo cyangwa ibindi numvise ko igo ngomba kwishyiraho hanyuma rero twasa nk'uhindukira gutyo ndeba amaherena atanu kugutwi kumwe handi ni rimwe ryonyine ibyo birushatse kuvuga iki nzi ko umukobwa ashobora gushyiraho amaherena atanu kugutwi kumwe n'ukunda agashyira handi atanu iyo style wowe ishatse kuvuga iki na mbambona nyine kwitaka gutya ari byo bimbera nago navuga ngo bose ndashyiraho atanu ngomba kuyashyira hamwe ahandi nkashyiraho rimwe cyangwa kandi ugomba no kuba unique ugomba kuba umukobwa uri unique kaza nibyakanye nabandi kuzura ndabona utoboye kuzura ndatoboye niki cyaguteye rero kudatobora aho atanu uyu ni unique nukugira ya niko nabishatse nagomba ncaka ngo nibakana kamubonye afite amaherena atanu nanye ngo mbe nyashyiraho ya ndashyiraho atanu hamwe ahandi mashyira abiri cyangwa rimwe hanyuma rero wiri ku introducing abavuzi uburyo nikore cyangwa se gogo akina firme se gogo murashaka kwitegereza gogo yakinye filime ryari ese impano yo gukina filime byatangiye ryari yinjiye mu rugaga rwo gukina filime byari urakoze cyane ninjiye muri filime uyu mwaka nagiye ndamaramo muri njyewe numvaga yuko ubundi nakuze numva nzaba umusirikare cyangwa niba ntabaye umusirikare nkaba umuganga rero ntabwo byaje gukunda ariko nkagira utuntu two gukora utuntu dusetsa abantu muri njyewe nkumva yuko ngomba kuba umukinnyi wa filme ngavuga ni Imana izanamfashe ngere ku rwego rwo hejuru aho ntari ubu ngubu nzagere kure aho numva sinzi bise navuga nk'abandi se nk'abandi bakinnyi bo hanze mumva ariko nyine namera ariko nago nacika intege kuko nda haracyari igihe nibwo nyitangira nago nacika intege bizaza nagiye kinini maze nyine ninjiye mu bya filme nakuze numva nyine nzakina filme kubera ko nkunda no kugira utuntu two gusetsa abantu barambiye ngo iyo ntaza gukina filme nari kuba mbahemukiye kubera ukuntu nkunda gusetsa abantu cyane yego hanyuma rero ubukuru ubu ngubu uri kugaragara muri iyihe filime ndi kugaragara muri filime yitwa ubutumwa bugufi igaragara kuri Rwanda Paparazzi TV n'utarajyaho ajyeho arambona kandi subscribe share tange na comment hanyuma rero dufite amakuru yuko umubyara wawe yagutwaye umugabo ikibazo cya mbere urabanza ubyemeze ubundi mfite ikibazo cyo kukubaza
nyine muri filme twakinnye mubyara wanje antwara vidi kwa covid nyine tuba dukina muri filme dukundana nayo mpamva abantu benshi basigaye bamagara madame vidi sheri wa vidi biki n'ibiki ibintu mwibyo ngibyo se buriya suburangare cyangwa tubiregereje no mu buzima busanzwe umukobwa bajya kumutwara umugabo atari ukwenda yagize mu burangare muri ibyo cyangwa wenda uwo mugabo nawe ntabashobotse aya naga ari uburangare umugabo naga bashobotse ari gihe abari indaya icya mbere cyangwa akaba atamuhakeya akajya kuzishakira ahandi ibintu n'ibibiri umugabo abari indaya cyangwa se umukobwa hari ibyo atamuha wowe rero muri ibyo ngibyo wowe byakugendeke gute nuburangare nuko ntabyo muha cyangwa se umugabo ubwiwe ni budashobotse vidi nagashobotse mu butumwa bugufi nagabashobotse pe hanyuma rero kumva ko ari kuzine wawe ubikoze ubyumva ute kwa kundi umuntu wumva ko akurwanirira cyangwa se yagufasha kurwana cyangwa kugushyigikira mu rukundo rwawe kumva gutwaye umugabo wabyakiriye ute icyo gihe wiyumvise kubera ko ari bya filme urebye ubundi ubutumwa bugufi ni message tuba dushaka gutanga so rero muri filme bigaragara ko nubundi Esther azantwara vidi biriya ni ibintu bibaho mu buzima ugasanga nkanje gogo mfite petite série tuvukana mu ndi mweretse boyfriend wanje aramyifuje ugasanga agerageje buryo ki agomba kumwegukana rero nibyo muri iriya filme twashatse kutangaza ko hagati y'abakobwa n'abahungu habamo ibintu byo kutanyurwa n'ibyo fite cyangwa hagati y'abagabo bashatse batanyurwa n'ibyo bafite bakajya gushaka ibindi hanze nyimahongo rakoze cyane andi makuru mfite nuko nawe uwo Vidi Frank atabari wawe arundi Vidi Frank afite umugore ubundi afite umugore kubera iki wemera gukundana nawe kandi neza ko afite umugore yes nibyo ndi kukubwira ngo muri iriya filme ni message tuba dushaka gutanga hagati y'abagore baca abagabo babo inyuma cyangwa abagabo bagaca inyuma abagore babo nyine ndi kukubaza nka nikoro uri gukina mu hariya wiza nka gugohana kubera iki wemera gukundana na Vinti leta nabiswa afite umugore nyuma haciye ngo minsi nkingahe nyine dutangiye kumenyerana akambwira ko afite umugore kandi urumva abimbwira deje naramaze kumukunda nyine nyiro tuvana nakunda igihe rero sasa ndashaka kumva igihe wumvise afite umugore wabyitwaye mute warikanze se watekereje byibura kugira ngo urwanire urukundo rwawe cyangwa se wacitse ntegera uvuga ati rekane ku usenya urugo rw'abandi cyane ko niba baba baragiye mu murenge uko biri kose baba ari umugore n'umugabo byemewe n'amategeko watekereje uti watekereje kubarika ubwabo ngo bakomeze bakundane wakomeje urwanira urukundo rwawe uruhangana mukeba wawe byagenze oya na ahubwo ndakomeje kurwana nyine ku rukundo rwanje numva yuko nubundi vindakomeje agomba kuba uwandi kubera ko nubundi umugore we ntago yari ahari aba dukina umugore w'abahanzi urumva aje nyine yamaze hamashize nk'ibyumweru bibiri muri filme ko bigaragara nahura na Vidi nyuma nyine Vidi aza kumbwira ko umugore yagiye gutyo dukomeza gukundana ariko hagati aho ngaho nge numvise yuko nacitse intege zo gukomeza gukundana nawe afite umugore ndabimubwira mbona n'ubundi ntashaka kubyumva hanyuma dusubiye inyuma yuko akundana na kuzine wawe kuzina wa ni rihe jambo rya mbere wabwiye kuzina wawe ukimanya kumenya ko kuzina wawe atiretana n'umugabo wawe wabyitwayemo ikintu gisekeje none wonda yumubwira narabimubwiraga gahakana ariko nyine nkajya mbona ibimenyetso ikintu cya mbere cyakubwiye ko mu byara wawe akundana n'umugabo wawe wabibwiwe n'iki ama message na koro hari koro yigeze guhamagara Vidi turi kumwe mpita mbibona ko ari Esther ngo tutararengaho ngaho ubona ari byiza kubukundana n'umuhungu cyangwa se umugabo bikaba ngombwa yuko ufata telefone ugacekinga mu message ze oya nago nigeze ncekinga message so message waruvuze ubonye call ahubwo Esther we aba mwandikira message akoresheje telefone yanje nkazigwaho muri make kintu atakoresheje cyiza nuko atibutse kuzisiba kubera ko nubundi Esther we nta telefone abafite muri hanyuma rero wibutse ubonye Vidi Frank ari gutetana na mubyara wawe niki wabwiye sheri wawe icyo gihe uko biri kose ubuwikanze wenda nikore we nawe turaza kuza kumugarukaho Esther we turaza kuza kumugarukaho hanyuma wowe sheri wawe muramuhamagaye wagiye kumureba byagenze twarahuye ndabimubwira arabihakana abagabo se nubazi yarabihakanye ati sheri wapi nago reka ni wowe nkunda na wundi
utamwihorera nyine wari ufite ibimenyetso nago waburana n'umugabo niba akubwiye ikintu kandi icyo gihe ubu mukundo iyo ukunda umuntu rero niyo yagukoreye ikosa ringana gute nago wumva yuko ari gukora ikosa ahubwo wowe urwanira nyine rwa rukundo ngo basure ugerageze kumyitaho bya bindi arimo abireke umukunzi wa Yawe TV ashobora kuhita yibaza ngo ese ni Esther amenyana gute na Nividi Frank baba baziranye cyangwa niwe ubigiramo uruhare kugira ngo bamenyane ni njye wabahuje ikindi kibazo tutaduhuza n'ubuzima bw'iki gihe ni byiza ko umukunzi wawe umwereke inshuti zawe nyuma y'igihe gito mukundanye cyangwa ni byiza ko warindira urukundo rwanyu rukabanza rugafata intera nkandi gogo uko ndi hano iyo mfite umukunzi mba numva agomba kumenya inshuti zanjye kuko nshobora kugira gahunda n'inshuti zanjye nkazibwira ngo ngiye ahangaha cyangwa nkabwira umusheri wanjye nkamubwira ngiye aha naha ese uri kumwe nande ndi kumwe n'inshuti yanjye ese kuki namuhisha inshuti yayimenye aho kugira ngo njye mubwira ngiye aha naha agomba kuyimenya nkamubwira ngiye kureba kanaka akumva yuko n'ubundi ngiye kureba kanaka hanyuma rero murira hari awitwa Nicole niki byakugishije kwirugupresenta sheri wawe mu nshuti zawe niki byakugishije ko biri kose byagwaye isomo niba mu byara yahise atangira guteretana nawe uko biri kose hari ukuntu wavuze ngo niba nzagira n'undi musheri mu bundi buzima cyangwa se ikindi gihe nshobora kugerageza kutamupresenta inshuti zanjye wenda sinzi igihe uzamupresenta niba uzamupresenta mugiye gukora save the date simbizi icyo gihe nkanjye gogo ikintu byangishije kiragiye gufata abakobwa nk'abizera ni ibintu bigoranye cyane ushobora kumwizera wumva yuko ari yanshuti magara mu bigaragara mu butumwa bugufi mpemukirwa na mubyara wanjye ese noneho undi mukobwa wo hanze kuki nashobora gutekereza yuko we noneho yaza ansenyera rwa rukundo biro official kuko mu butumwa bugufi bwo barateretana nanjye vidi tugakomezanya ariko mu buzima busanzwe kuki nashobora gutekereza se neretse mu boyfriend wanjye inshuti zanjye kuki zitamutwara nahise numva yuko gufata boyfriend wanjye nkamwereka inshuti zisanzwe bizajya biba ari ibintu bigoye cyane ari ibintu bigoye ni bake cyane nzajya nizera hanyuma amakosa yose uyashyira kuri mubyara wawe ndetse ukanashyira no kuri vidi frank bosko ari babiri kuko mubyara wanjye ntago yari kubona vidi amuterese abizi neza ko dukundana ngo amwemerere kandi kabazo kamatsiko ndi kwita mbihuza n'ubuzima tubamo cyangwa se bw'iki gihe uramutse ukundanye n'umukobwa biba ngombwa yuko ese koko ni byiza yuko ushobora gukundana n'umuhungu ashobora gukundana n'umukobwa hanyuma umuhungu yatereta undi mukobwa mugenzi w'uwo akundana nawe bikaba ngombwa yuko yashuti ibibwira wa mukobwa cyangwa byaba byiza ko yakatira wa muhungu agaceceka ntabibwira inshuti uko byabaye kureka ngo mpite mbigereranya n'ibyo mukina byari byiza ko byari kuba byiza iyo Vidi Frank atereta Esther oya atereta Esther akamuhakanira ko yabazi ko akundana nawe hanyuma agaceceka ntabikubwire cyangwa byaba byiza ko abikubwiye kuko azi neza ko byakangiza umubano wawe na byari kuba byiza ko yari kubimbwira amukatira akambwira ati burya rero umugabo wawe dore ameze gutya na gutya kwagiyeyo cyagiye hanyaka nimero mbwira ko na telefone mfite arambwira ati ujye umpamagara ibiki n'ibiki hanyuma rero uramutse ubyumvise nk'uko nguko umukobwa akaza akabikubwira ko boyfriend we yashatse kumwinjirira gutyo wabifata ute byaba byiza yuko yabikubwira cyangwa se ubona ko hari byakwangiza n'umubano wawe oya byaba byiza ko yabimbwira nkamenya uwo mfite uwo ari we kuko icyo gihe nanjye mpita nshaka umwanzuro hagati yanjye nawe ese turagumana cyangwa turareka ese ubundi wamwizera gute ko ari byo ko abakobwa nk'uko muvuga ngo abakobwa bagenzi banjye ntabwo nabizera wakwizera gute niba yaranamwinjiriye biterwa n'uko ubuze umuhungu hari igihe uba umuzi nk'umuntu nyine utereta hirya no hino icyo gihe babikubwiye bituvuga ata deja n'ubundi yabikoze ntabwo nakwirwa mbihakana ok hanyuma rero turamutse twinjiye mu butumwa bugufi neza hari amakuru ari kugenda avugwa caracara avuga ko umukobwa wese ukiramuhariye nawe ubwo uriheraho ngo waryamanye na Vidi Frank ibyo nibyo nta cyangwa ntagaribyo ndeka nkubwize ukuri njyewe na uretse no kuba ari boss wanjye Vidi Frank atuziranye kera cyane
kera pe mbere yuko tujya gukina mu butumwa bugufi duteretana video ibyo bintu ntarigera nabimbwira pe narigera bimbwira okay wenda niba nabifite mu bitekerezo azabimbwire numve yuko byabi hari mu bitekerezo ariko ibyo ngibyo baramurivugiye ariko nk'umuntu nawe uhibereye harukuyirebera amasarago ese koko ibintu bavuga kuri video Frank nibyo ko umuntu wese umukobwa wese gitsina gore kinje muhara muri la filimi cyose ko babanza bakaryamana ruswa cyangwa se nukinamo ngo bararyamana ibyo koko nibyo wenda wewe utubwiye ko bitabayeho utubwiye uko muziranye wenda ntibyabaho cyangwa se bizanabo ntago tubize ese abandi bakobwa bo bakinamo hariya nkuko twagiye tubyumva mu mpande n'izindi mpande ese koko nibyo bararyamana cyangwa nuko muharabika ari ukuntu abantu baharabikana ibintu nk'ibi ego hari ukuntu abantu baharabikana okay wenda shobore kuba hari abandi abibwira simbimenye kuko urumva ntago ngiyewe bose yabanereta ashaka ko turyamana ngo nze nkubwire ngo bose yambwiye ngo ngende ndyamane nawe ibyo ngibyo ntago bishoboka ariko kurundi ruhande bitewe n'ukuntu abandi bakobwa dukinana batinya vide sha icyo kintu ntago nyimuziho kereka niba byize vuba mbere atarasanzwe abikora abyize vuba ariko ubu ngubu ntabyo muziho pe hanyuma rero tuse tubigeranya no mu buzima busanzwe ubona ababosi bakoresha abana b'abakobwa ubona muri iki gihe biba bimeze bite ese ubona koko icyo gitinyiro niba kiba kinahari umukoresha ashobora gukanga umukozi we kugira ngo baryamane ubona bibaho cyangwa bibaho cyane kuko kuri iki gihe nta muntu ujya gusaba akazi mu buzima busanzwe ngo akaguhe atabanje kukubwira ati turabanza turyamane hanyuma rero ni iki mugendera se ubundi mu butumwa bugufi nizihe kondisiyo muba mufite mugenderaho nka est nabonye ukunda kuri nka main character kuno mu butumwa bugufi nta bintu bihambaye cyane bagenderaho nta nubwo ushobora kuza kwinjiramo ngo bagusaba amafaranga upfa kuba ufite imana nta muntu wigeze asaba video ko ashaka gukina mu butumwa bugufi yaba inshuti zanjye yaba abandi bo ku ruhande ngo amubwire ngo hoya nta mwanya urimo iyo umwanya ubonetse waramusabye umwanya wo gukinamo arakubwira ati ugwino ugaragaza impano yawe wowe ukinanirwa wagezemo nta bintu bihambaye pfa kuba wiyumvamo ko uzi gukina film ikindi kintu bakunda kwibaza kubera iki mukunda gukoresha abakobwa benshi cyane ariko kurusha uko mwakoresha abahungu igitsina gabo kirimo ni igice cyane kurusha uko bakoresha abakobwa ubwo si byaba ari byo ku byo bavuga kuri Vidi Frank kakunda gukoresha igitsina gore cyane bikaba byaba intandaro yuko akorera nyine byaba indi bavuga cyangwa se habaho icyo tutazi ibiri inyuma nyine oya ubundi filme yacu ishingiye ku byo abakobwa baba bakura ibyinya bagabo urumva rero kuri iki gihe umugabo nago umugabo yatereta umukobwa umwe nago bishoboka umugabo abari umwe ariko agatereta abakobwa bagera mu 10 urumva impamvu twe dukoresha abakobwa benshi nshobora kuvuga ni hari dino ngiyemo muri filme urumva ni filme nkahamagara Esther nkahamagara Pinky nkahamagara Sandrine ambwira ngiye mbonye diro y'umugabo gwino tujye kumukura urumva niba ntashaka kugenda ngenyine kandi uwo mugabo ari umwe turagenda turi abakobwa batanu mugende mwirire mu mukuru tugende turye tumukure ndatuye rero muri filme yacu hagaragaramo abakobwa benshi cyane hanyuma rero tuse tubigira mu buzima busanzwe nanone ese ubona muri iki gihe abakobwa ibyo uvuze bibaho cyane ugasanga umugabo niba ari sugar daddy reka myite gutyo umugabo afite umugore afite amafaranga ariko ukabona nyina hari n'ukundi kuntu agerana ibiganiro n'abana bato ugasanga niba ari Nicole baragirana ibiganiro nk'uko Vidi Frank mujya mubigirana ugasanga ni no kujya kuri ba Esther n'ibiki byose ugasanga niba mukundana nawe uragiye murasota ahantu heza ariko ntabwo ugiye wenyine ese ubona baba kuki atagenda wenyine abakobwa benshi nyine urumva ntabwo umugabo aba guhamagaye ngo ugende musangire gutyo gusa abashaka ko icya mbere munywa mukarya then mukasambana rero urumva iyo ushaka ko ugenda ukamukura ayo mafaranga akayaguha cyangwa ibiki byose ushaka kabiguha si kumukura no kugenda ukarya ukananywa gusa cyangwa hari niwe ndahe n'iki kubita nk'ikibazo nk'ikihumbi ijana cyangwa 200 uvuga gute mbabarira umbwi reka ngo byose ukore kwivuga nk'umuntu wayikoze rero ndagufashe oya impamvu ndi kubikubwira gutyo ngiye hari abakobwa benshi zanjye benshi cyane babikora
arakubwiye ati umva ngiye mfite deal ngiye kujya uyu mugabo ngwino tugende nkureka akantu ndi buho tubwire bakubwira ko bamubwiye ko afite ikihe kibazo sha ubusungu nakubwira ikihe kweri aramubwiye ati wenda niba ari nk'umukobwa wa muri geto ahita amubwiye ati ngiye banyirukanye bamaye priyave urumva ntabwo umuntu yakuturi ikibazo cy'uko bamuhaye priyave mu nzu ngo ubure kugira icyo umufasha siko barayatanga barayatanga ayo mafaranga nta urayama nta urayama cyerekana yengeza amahirwe nka urari icyo kigabo nyine kikaya wakifate vidi franga se na oya uriya ni boss wanjye nano ariko se kuvuze eh ntabwo byava reka nkubwize ukuri buriya rero hari abantu hari ikintu abantu batazi iyo uri umu bossi ngenda bivuga ku giti cyanjye urumu uri bossi wanjye ukaza kuntereta nk'umuntu ushaka ko turyamana kandi unkoresha shareka nkubwize ukuri twaryamana ubwa mbere bwa kabiri ubwa gatatu twajya tujya mu kazi nka gusuzugura nka kwereka ko ntanakoze kandi icyo kintu ibyo bintu byica akazi iyo waryamanye n'umukozi wawe uzabicunga birebe neza aha niyo wajya mu kabari ugasanga umukobwa ari guseriva nabi bahita bavuga ati manager aramurongoye boss yaramurongoye nicyo yitwaza haruzi byaba mwaba mwarakoranye akaryamana na boss we akamusuzugura cyane nago nakoreraga mu ntara nani nago nakoreraga muri Kigali nakoraga mu ntara nago ari ngombwa ko mvuga hano nakoreraga ariko aba nakoranaga n'abakobwa bagera muri babiri baryamana na boss wanjye sha umva nkubwize ukuri abakobwa baradusuzuguraga pe ni hamwe bavugaga n'amabuje yagera mu kazi bakamugira nkaho batamuzi ari umukozi bakamusuzugura pe rero iyo aba boss batangiye kuryamana n'abakozi babo akazi kaba kapfuye rero niyo mpamvu ngira ngo sha sinzi vidi njye aramutse anambwiye ngo turyamanye nahita nisezerera mu butumwa bugufi kuko kugira ngo njye kumusuzuguza abandi bakozi njye byanambangamira hanyuma rero tugarutse muri biriya mukina muri filime mukina hari aho usomana na vidi frank mugasomana neza bikagaragara watubwiye ko ufite umukunzi umukunzi wawe wabona ate iyo uri gusomana na vidi frank ntagashobora gufuha cyangwa umva niba ari kirakunda akunda iyo ndi gukina kubera yuko nyine ubundi umukunzi wanjye niwe watumye ngira kuraje yo kujya gukina cyane kuko yarambye urabishoboye kuraje nago yigeza ncinege pe yarambye biriya ni bya filme uragenda mu yikorere hariya niba muri Remera mugende mu yikorere yingi Remera bizasohoke tubirebe twishime ariko iminwa wajyanye urayigarura nubundi biriya iyo waryamana nawe nta kibazo nago ibyo ngibyo bishoboka kuvuze ngo iminwa ni yawe nubundi wijyanye wabigarura numva mbikubwiye nta kibazo yagira nta kibazo yagira pe ntago yafo harakwizera muri make hanyuma David Frank muramutse musomanye igihe kikagira muratinga nk'abakunzi Vidi Frank agatangira kukwiyumvamo kugukunda atari kuvuga ngo arashaka kuryamana nawe akagupropoza uko agenda gupropoza none uko akundi mugenda munakinana nawe ugatangira kumwiyumvamo wasezerera ubutumwa bugufi ukagenda ukavuga ati ni ndyari no gukundana nawe nzakundana nawe ntakiba mu butumwa bugufi cyangwa wakicara umwe akaba boss undi akaba boss kazi muri filimu ubundi mugakorera amafaranga sha bibayeho namubwira ni rero niba ushaka ko dukundana reka mpagarare sinzongere gukina mu butumwa bugufi kuko njyewe nshobora kubukinamo nk'uko uvuga ngo aramproposer dukundane nabona asomanye n'undi mukobwa ugasanga intambarira rose ko ngengera amahane rwose kuki wakumva ko wagira wafuhira abandi kandi shire wabwe nawe atagufunga nyine wabonye ufo usomana nta kibazo bigize yaranagutera ko haje ukundanye na Vidi Franka wenda niba wenda reka tuvuge ko umushire wawe mwashwanye nago mbikwifuje ariko ni urugero ndi kuguhereza hanyuma rero Vidi Franka we uhagaritse ubutumwa bugufi bitewe nuko wenda wamungane umuntu udashaka kwica akazi hanyuma rero Vidi Franka afashe undi mukobwa ni Esther wenda ari gusomana mu byara wawe wafuha kandi nawe batarigeze bagufuha nafuha ariko nyine kubera ko biba ari akazi nanone nta kindi nabikoraho gusa nyine iyo ukunda umuntu uramufuhira nafuha mo gakeya nkirengagiza nkajya hirya nkibuzabuza bikarangira ko mba mbizi ko n'ubundi ari akazi ko nanjye nabikoraga nk'akazi atindi narenze wavuze ngo Vidi Frank ngo twamenyenye kera urukundo ntango rwita ngo nuko mwabenyenye kera ngo nuko muziranye ngo ku bintu byinshi ahubwo ibyo ngibyo nibyo bituma bibatera courage ukavuga ati Vidi Frank avuga turamwana
ni collective rimwe kuko ndamuzi uri kumva ndamuzi muzi kuva kera uri kumva ubwo rero vidi franka ni iki kintu ashobora gukora kimwe cyonyine kibakaba cyatuma nikore yavuga ngo vraiment ewana ngo uyemo nanjye sha suko kubeshye bitewe n'igihe tuziranye vidi franka nje mufata nka musaza wanjye nago numva yuko ari wa muntu ushobora kuva ari akambye ati nge none Nago ni wa muntu nshobora kumva yuko isano isangiye yambwira ngo tujye mu rukundo. Nta n'ikintu yakora ngo numve yuko nguyemo ngo ndamukunze. Sha wapi? Uheruka kugwa mu ryari. Kwa vidi? Wenda nungu naho nariciye nza kukureba naguyemo. Tangiye kumbwira ngo behind camera hari ikiri kubona he. Ari fresaho. Na nivugiye da nako twari turi kuganira. Niki wabwira umukunzi wawe muri aka kanya? Ijambo rimwe ryonyine umukunzi wawe. Ayowe, ijambo namubwira sha shirinda gukunda. Gahore. Sindi navuga. Muherukana ryari? Yego. Nta minsi ishize tutabonanye. Suko bikaze. Nukuri birakaze. Mumaranye igihe kingana iki? Tumaranye imyaka ibiri. Kuduha ka fanta ryari? Yego ko tuzabatumira have ibi bihe bibanze birangire. Kandi njye kubona abantu bari kugenda. Oya. Ninda gutumiye. Uranumiye? Na Didi Frank. Amaye, unacyo nkwijeje. Nakimuvaho. Ntacyo nkwijeje pe. Ariko niba ari icyakwijeje kuraje nzabutaha. Ngiye ngasezeranyije ijambo adashobora guhagarara nk'umugabo. Nzabutaha pe, nzabutaha. Umva nzaza na mbese nambaye neza. Umva bajya bazanyikubitireho. Kuri pe. Hanyuma Nicole. Gira icyo tujye gusoza ikiganiro cyacu gira icyo ubwira abakunzi ba Yawe TV ndetse by'umwihariko n'abakunzi b'ubutumwa bugufi ndetse n'abakunzi bawe bakunda uburyo ukinamo. Urakoze ikintu nababwira nabashishikariza kujya kuri Rwanda Papalas TV bagakora share, comment ako mbere na mbere babanze bakande subscribe kugira ngo filmi izajya isoka iyo ari yo yose bajye bayibona barebe uburyo dukinamo batere comment niba dukina nabi niba hari ibyo dukora neza nabwo batubwire kandi ndabakunda cyane murakoze kubana natwe namwe murakoze